Yewe, araje we, je ibidayimoni. None ibi ni ibiki? Dayimoni by'amazi. Kumera neza. Yari yanayanyweye. Yes, reka nizere ko umeze neza, dukurikirana umunsi ku munsi, wakoze subscribe, nagushimiye cyane. Nawe utarikora rimwe kugira ngo ikore, ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye. Ni bucece mu gace, nkaba ndimo yanshakira hano ku mazi nk'uko muri kubireba, ariko nkaba nteze ubwato bitewe n'inkuru ngiye kubasangiza none aha ngaha idasanzwe mbonye hariya hakurya, ariko binsabye guca mu bwato kugira ngo nyibasangize. Ni ikiroso nk'uko bisanzwe, reka nze mpagere nyibasangize murebe ukuntu bimeze. Bimeze bite se basi? Bimeze neza kabisa. Nawe ni fresh? Nta kibazo, meze sawa. Ngo muri abasare bahangaha ariko? Turi abasare bahangaha, dutwara amazi. Witwa nese wangu? Nitwa Olivier. Olivier, ni fresh? Ni fresh, ni okay. Muba murimo mugenda mu abasare muroba abantu, munaroba n'amafi, byose mugenda Byose kabisa. Wenda nsanze mwatangiye igikorwa cyangwa? Bo nduye mu karere ka Rubavu, umurenge wa Nyamyumba. Ninde tuvugana? Bo muravugana n'umuntu utwara ubwato hano ku mazi. Mbo Hitwa gute? Mbo kuri Buraseri mu karere ka Rubavu, umurenge wa Nyamyumba, akagari ka Munaniro, umudugudu wa Busumba. Wari ufite ikihe kibazo? Mbo ikibazo nari mfite ni uko twari turi ahantu ku mazi, tubona umukobwa mwiza arimo arazika, inkuba ziri gukubita. Sinzi icyo mwadufasha, nimero zanyu twazibonye kuri YouTube. Ninde waruguye nimero yanjye? Mbo nimero zanyu twazibonye kuri YouTube. Uwo ni umuganga se? Ewe, uyu ni umuganga turi kuvugana. Aha, muga, reka nanjye nkubaze, ndi umunyamakuru muvugana, nanjye nahageze nk'umunyamakuru. Umunyamakuru ugenda gutya se, ushinzwe iki, ukora ibyerekeranye n'ibiki? Nari mbonye inkuru, nari ndi Inkuru nari ndimo noga ahangaha, mbona abantu bahuriye ahangaha, inkuba ziri gukubita iki, nza gufata iyi nkuru. Uyu musore rero, bano basore bari ahangaha bambwiye yuko ngo bahamagaye umuganga ngo agire ikintu abafasha, ngo hari umukobwa ngo nimba ari inkuba zamukubise, nimba ari iki, ngo yatumbagiye mu birere. Ngo bagiye kumurohora biranga. Urabafasha iki ubundi? Hari ikintu uri bukore kuri ibyo bintu? Uwo mukobwa inkuba zakubise, amazi agenda ukwayo, byari biturutse ku ki? Hari umuntu se yaba yangirije ikintu, cyangwa wenda bikaba byaturutse mu miryango? Okay, niba gusobanura, kuko nanjye nibwo nkihagera, ntabwo baransobanurira neza. Ngwanye nsetinga kamera nanjye kugira ngo Mbo muganga nuko Wowe umpamagaye, hari ukuntu mwakohereza ifoto ye kuri WhatsApp n'amazina ye? Ese mwayifashe? Oya, ni ukuvuga ngo ifoto ye nayo twafashe bitewe n'uko hari inguba, amazi arimo arakubita, twese tubura uko tumurohora. Mwenga abaganga mwagira icyo mudufasha. Okay, none kuba twafasha, twabafasha, ariko cyane cyane dukenera amafoto y'uwo muntu n'amazina ye. None se Tukaboneka tukareba amazina. Aho byabereye ntacyo mwamufasha nyine? Bo babonye ngo Byabereye aho hantu, byabereye muri murenge Wa Nyamyumba. Ku mashyu Kagari. Hano ngo Ka Munaniro. Kuri Buraseri, niko nanjye none nari ndi niyisohokeye, ariko mbona inkuru idasanzwe, ndavuga ati ntabwo najya kuyifata. Rero ibyo kubikora byabangarira 750,000. 25. Kugira icyo mbafasha, ngewe mbafasha ubwanjye. Ubwo se yewe aho nkahita nibaza nti se abangaba ko ari abantu bakora ahangaha, ari abasare, ibyo 2500 biragenda bite? Kandi ngo Umuntu nta ntabwo muryango agira? Birasaba gushakisha umuryango we. Umuntu nta muryango agira, kereka icyo gihe niba bazi ko baramwishingira, noneho bamara kumwishingira bakajya bayatanga gahoro gahoro. Ariko nabwo bazamuye umutwe, njye nabahemukira kuruta uko nguko bameze. Niba inkuba ziri gukubita kandi mubona umuntu ameze nabi, njye nafasha, kuko ikintu mbere ni ugufasha abantu, gufasha abarwayi. Ikigiye Ejo gukurikira. amafaranga adahari, uwo munota ejo yabona. Ikigiye gukurikiraho ni iki, ko na n'ubu ngubu ari uko bikimeze, birimo bikubita n'ubu ngubu, nanjye Igiye ndi kubibona? gukurikiraho, ngewe ngiye kubafasha nyuma y'iminota. minota 30 araza kubabwira ikibazo aho cyaturutse cyangwa uko bimeze, cyangwa niba hari umuntu uri na hafi ye wo mu muryango, arababwira, abasobanurira ikibazo cyahabaye kugira ngo abe gutyo. Njyewe rero njye ndi mu mazi, narinje Ubwo mvuga ati njyewe reka ikintu ndamufasha ibyo bintu bimuvemo, ariko bimuvemo avuga ibyo yakoze. Avuga ibyo yakoze. Avuga. Noneho kugira ngo atuze avuge cyangwa tumuvugishe biragenda bite, ko n'ubu inyuma yacu kabaye? Mwebwe ngiye kubikora. Reka izo nkuba zikubite n'imiyaga ibihume, bigahita birangira. Birahita birangira tumuvugishe? Birahita birangira mumuvugishe. Okay, sawa, reka nanjye nkomuze nkurikirane iyi nkuru, menye ibyo ari byo. None se reka muganga tube tumuretse, mwebwe mwabonye bimeze bite? Mbona ukuvuga ngo twe ukuntu twamubonye, twe twabonye umukobwa aza, inkuba ziri gukubita n'imiraba byose biri gukubita, tubona umukobwa araje asa n'utumbagiye hejuru, arongera amanutse, tuyoberwa ibibaye. Ubwo ahari wabaza na buno mugenzi wanjye twari turi kumwe nawe, mubaza ukuntu byamugendekeye, niba nawe ariko yabibonye. Okay, reka nkubaze nawe, gira icyo uvuga, kuki mutamurohoye kandi musanzwe mumenyereye koga? Bo nanjye nitwa Olivier, ariko impamvu tutamukuye Hariya. impamvu tutamukuyemo ni uko twakomeje kureba ko inkuba n'imiyaga ari byinshi, natwe tugira ubwoba bwo guhita tumukuramo. Turangije dushaka nimero za muganga, turamuhamagara kugira aze adufashe. Murakoze kuba igitekerezo cyiza mwagize. Reka noneho nanjye iyo minota aduhaye turebe ko uwo mukobwa yenda byatuza tukamuvugisha nawe nk'uko avuze ngo ayiduhaye. Ntabwo ndi bugende ntamenye ibyo ari byo. Abantu badukurikiye, ndakomeza mbereke ukuntu bimeze, kandi namwe muri intwari sha. Mu ntambutse ndagasha, mu ntambutse kuvamo ahangaha. Kamerama, kutiga koga si shaho. Ese ubu navana mwigishe koga? Okay. Yesu we, yewe, araje we, je bakunzi ba sasa, noneho aramugaruye. Ibi dayimoni, none ibi ni ibiki? Dayimoni by'amazi. Umva, mumwicaze hariya, mumuzane hariya, ndabona ntabyo. Yesu we, Mana. Yesu we, kabyara. Yewe, ega ibigini bibaho, ndagasha, ibigini bibaho, yewe. Mumureke amanza tuze. Ese mani, namwe murabarara, ndemeye amanza kabisa. Tuze. We, bite? Ako yanyweye amazi menshi. Mbega umukobwa asanze amaze kunywa amazi. Eh? Ava amaze kunywa nk'akabiriti. Mumuryamishe hariya mu rwogero. Baraza kumera neza, baraza kumera neza. Yesu we. Yari yanayanyweye, ubu nta kintu ari bube. Yari yayanyweye, nta kintu ari bube kabisa, yarayanyweye. We, aragarutse, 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 aragarutse. Bite? Ese wabaye iki? Wabaye iki? Ngo bizinesi dusete mu mazi. Uri mu mazi? Yego. Washize uri mu mazi? Yego. Gusa hano ku Gisenyi ho wageze? Nazanye n'umusore nyine, tuje gutembera. We ntabwo nzi ahantu ari, ahubwo se ninde unkwiye mu mazi? Mu mazi. Mwese byagenze gute? Mwebwe mwandebaga basi, ntabwo bishoboka. Urabizi se nanjye ko nari nisohokeye nangaha nkabona, cyangwa se ninzi ko ari nawe. Ni njyewe, ndaje mu gitondo, nahageze mu gitondo, twaje nimugoroba turara ahantu, twaje hano mu gitondo. Rero najemo hano nyine nje koga biraho. Ese wizanye cyangwa mwazanye n'uwo musore mwari muri koga? Umusore twaza. Akunaniye koga aragusiga cyangwa byagenze bite? Wowe wumvise biza gute? Koga, numvise mu mutwe nyine natazi ikintu kijemo kirankubita, mu nda haranjya, ncika imbaraga, ngira isereri. Bano bavuze ko babonaga imiyaga myinshi n'inkuba ziri gukubita, ngo biri gukubita. Ntabwo nabibonye, ntabwo nabibonye.